Vision Talk. Ndagusuhuje cyane kandi nguhaye ikaze wowe dukunda wakoze subscribe kuri ino YouTube channel yacu. Imana iguha umugisha ndetse Imana ikomeze bane nawe mu byo ukora byose. Uri umuntu w'ingenzi kuri twebwe, uri umuntu w'agaciro cyane kuri twebwe, niyo mpamvu mubwiye ngo kora subscribe kugira ngo tubana mu nkuru n'ibiganiro ngenda nkugezaho. Ikiganiro n'ubuzima n'impanuro. Ntago twavuga ubuzima n'impanuro ariko ngo twere no kwitungira amagara mazima. Ni byiza iyo twitungiye amagara mazima, ni byiza iyo umuntu amenye ikintu cyamugira akamaro mu mubiri we. Ahangaha ngenda nkubwira buri kimwe cyose kijyanye n'ubuzima, uko wakita ku buzima bwawe, uko wakita ku bawe, uko wakita ku marangamutima yawe, uko wakita mu guhaza ibyiyumviro by'umubiri wawe ariko utabangamye cyangwa se udakoze amakosa. Umunsi rero ngiye kukubwira akamaro gakomeye cyane tangawizi idufitiye mu buzima bwacu bwa buri munsi. Rimwe na rimwe ushobora kuba uyibona gutyo gusa bisanzwe, ariko tangawizi irakomeye. Tangawizi ni kimwe navuga ko ni biribwa, ni umuti, ni ibiryo birenze ukwemera udashobora kwiyumvisha. Tangawizi izi ku mazina nka jinja. Hari aho usanga bavuga tangawizi, hano bashaka bavuga jinja, biterwa n'ahantu cyangwa se nuko wowe uyizi. Ni igihingwa rero cyakoreshejwe kuva kera mu buvuzi bw'umwimerere, haba mu bihugu byo muri Aziya, muri Afurika ndetse n'i Burayi. Si isosi rero gusa yo kongera mu buryohe mu biryo. Tangawizi ahangana iyo turi kuvuga cyangwa se mu cyayi, ni umuti kamere ufite imbaraga zikomeye ku buzima bw'umuntu. Tujye kurebera rero ibintu by'ingenzi tangawizi ishobora kuvura. Tangawizi ushobora kuba uzi ko gusa bayiteka mu cyayi, ariko ikintu cya mbere ufite kumenya burya nuko tangawizi ahantu hose barayikoresha. Tangawizi ndaza no kukubwira uburyo ushobora kuyikoresha, ariko tangawizi ntabwo ari mu cyayi. Ushobora kuba hano hejuru mvuze isosi bikagutungura, ntibigutungure gusa. Tangawizi ntabwo ikoreshwa mu cyayi gusa, uyikoresha no mu biryo. Nibyo ngiye kugusobanurira ibintu by'ingenzi rero ugiye kumenya kuri tangawizi. Nyuma ndakubwira uburyo ushobora kuyikoresha. Ikintu cya mbere ukwiye kumenya kuri tangawizi cy'ingenzi mu buzima bwawe bwa buri munsi, tangawizi igabanya ububabare bw'imitsi. Tangawizi rero ifite ibyitwa gingerose na shongos bigabanya ububabare n'imvune. Abantu rero bakora siporo cyangwa se bafite ububabare bwinshi bayifata kenshi mu cyayi cyangwa se bakayivanga mu biryo. Tangawizi ushobora kuyifata ukayivanga mu cyayi nkuko namaze kubikubwira hejuru, cyangwa se ukayivanga mu biryo ukarya uyiteka. Ifasha rero kugabanya ibicurane ndetse n'umunaniro ku bantu bakunda gufatwa n'inkorora cyangwa se n'ibicurane. Tangawizi rero ni umufasha ukomeye cyane. Ifasha umubiri gushyushya ndetse no kurwanya udukoko dutera indwara zigiye zitandukanye. Kumva ko tangawizi ni umuti ukomeye cyane. Nibi ntabwo ari ibiryo gusa ndetse na nubwo ari isosi gusa, tangawizi ni umuti ukomeye cyane. Tangawizi rero ikindi ukwiye kumenya burya ngo irinda isesemi ndetse n'indwara y'impyiko cyangwa se y'imyiko. Abagore batwite cyangwa se abantu bivuza indwara zishobora gutera isesemi bakunda guhabwa icyayi cya tangawizi kugira ngo bagabanye iyo myitwarire yabo. Tangawizi rero irinda indwara z'umutima. Tangawizi ishobora kugabanya umuvuduko mwinshi w'amaraso no kugabanya ibinure biba mu maraso. Tangawizi rero ibi ngibi byose bituma umutima ukora neza kandi bikarinda indwara zawo ziterwa n'imiyoboro y'amaraso yifunze. Tangawizi rero urumva ko ni ikintu gikomeye cyane ku buzima bw'umuntu. Tangawizi ifasha mu igogorwa ry'ibiryo. Abafite ibibazo byo kubura ubushake bwo kurya cyangwa se kuribwa mu nda nyuma yo kurya, tangawizi ibafasha gutuma igogorwa rigenda neza cyane maze ibintu bigakomeza bikaryoha. Gufata icyayi rero cya tangawizi nyuma yo kurya birafasha cyane. Ahangaha rero rwose muba mukwiye kwitabira tangawizi kuko muri kumva ko ni ingenzi mu buzima bwacu. Tangawizi rero ikintu ugomba kumenya ngo burya irwanya imihangayiko ndetse n'umunaniro ndetse irabirwanya ku rwego rwo hejuru. Iyo rero ihumetswe cyangwa se ifatanyijwe n'ubundi buvinyu
n'ubundi buvinyu ifasha ubwonko kuruhuka ndetse no kugabanya stress. Ni imwe rero mu miti ikoreshwa mu buvuzi bw'umwuka. Urumva ko tangawizi nayo ikoreshwa mu buryo bw'umwuka. Ifasha rero amaraso gutembera neza. Tangawizi irimo ibintu bifasha amaraso gutembera neza, bityo igafasha kurwanya umunaniro ndetse n'ubusumbane mu mikorere y'umubiri. Ikindi kintu ufite kumenya kuri tangawizi, tangawizi ifite ubushobozi bwo kurwanya mikorobe, ikazica, yica cyangwa se igahagarika gukurura kwa mikorobi cyangwa se gukura kwa mikorobi nyinshi ndetse n'udusimba dutera indwara zigiye zitandukanye. Niyo mpamvu rero ikoreshwa mu miti kamere yo mu nda cyangwa se yo mu kanwa. Ifasha rero abagore mu gihe cy'imihango. Icyayi cya tangawizi gifasha cyane mu kugabanya ububabare bw'imihango, kikanafasha mu kugabanya umunaniro ndetse no gufasha ubwonko muri icyo gihe cy'imihango. Niyo ubwira ngo rero abagore mwese mwahakwiye kwifashisha kugira ngo mukomeze mugire ubuzima bwiza cyane. Tangawizi rero ifasha mu gusukura umubiri. Iyo uyifashe buri gitondo mu mazi ashyushye n'indimu, ifasha umubiri gukuramo uburozi ndetse no gusukura umwijima n'imyiko. Uko tangawizi rero cyangwa se uko wayikoresha neza, fata icyayi cya tangawizi ucemo uduce duce muri tangawizi cyangwa se uyisye niba ushoboye kuyisa, wongeremo indimu cyangwa se ubuki. Shyira rero utuyiko duto twa tangawizi y'ifu mu biryo byawe bya buri munsi. Ibi ngibi biragufasha cyane. Ushobora gufata tangawizi ukayiburendinga, wamara kuyiburendinga ukayikoramo agafu maze ukajya ugashyira mu biryo. Ibi ni ibintu biba bimeze neza cyane. Ushobora rero no kuyivangavanga cyangwa se ukayivanga n'ubuki kugira ngo wongere ingufu z'ubuzima bwawe. Gukoresha rero nyinshi cyane bishobora gutera isesemi cyangwa se kuribwa mu nda. Tangawizi si ikirungo gusa, ni umuti kamere ufasha umubiri gukora neza, ukarinda indwara kandi ukongera imbaraga z'ubuzima bwa buri munsi. Kuyinywa rero cyangwa se kuyinywa buri munsi ni nko guha umubiri wawe impano y'ubuzima buzira umuze kandi ubuzima bumeze neza cyane. Ndagushimiye rero niba wari uzi ko tangawizi uyinywa mu cyayi gusa. Niyo mpamvu nkubwiye ngo tangawizi ugomba no kujya uyishyira mu biryo byawe bya buri munsi maze ugakomeza ukagira ubuzima bwiza, ibintu byose bikagenda neza cyane. Niba uri umugore ndagushishikariza gukoresha tangawizi cyane mu gihe cyawe cy'imihango kugira ngo ukomeze ugire ubuzima bwiza kandi ukomeze ube umugore wa nyawe. Imana iguhe umugisha. Waduha igitekerezo cyawe muri comment. Niba wifuza ko hari inama twakugira, niba wifuza ko hari indwara twakubwira uko wayirinda cyangwa se n'indi miti watubwira cyangwa se n'akandi kamaro k'ibindi bintu muri rusange, watwandikira muri comment ukaduha igitekerezo cyawe. Ni nyamibwa kuri twebwe. Imana iguhe umugisha. Imana ikomeze ibane nawe. Ndagushimiye cyane.